Babyeyi Magazine. Kuko mumenyereye tubagezaho inkuru nyinshi zitandukanye zibafasha kubaho neza ndetse no kugira ejo hazaza hanyu heza. Niba utarakora subscribe yikore nonaha kugira ngo tugumane ku Mubyeyi Magazine. Muri aka kanya rero tugiye gufatanya koza douche, dukora isuku ya toilette, dukora isuku y'aho tubika amavuta, ibisokozo, amabrosada ndetse na miroiri, hanyuma dukore n'isuku ya lavabo. Hanyuma rero mu koza douche yacu, mu kwita kuri douche yacu, turakenera ibintu bisanzwe byoroshye kandi biboneka ahantu hose. Harimo vimu, harimo savon liquide, harimo citroya yayindi yo z'amasafuriya yanjye iramfasha cyane kuko ituma ntatinda mu isuku ya douche, mu isuku ya toilette ndetse na lavabo. Nta minota igera kuri 20 maramo, mbese biramfasha bigahita byihuta kandi nkabikora neza. Hanyuma rero ikindi turaza no gukenera akarabo. Iyo umaze gukora isuku, iyo umaze kwita ku mbese kuri douche yawe, muri douche yawe muri rusange, isuku yaho, ukenera n'akarabo ukahategura. Hanyuma rero douche igasigara imeze neza, imeze nka hoteli y'inyenyeri 7. Tudatinze rero reka mbere kukuntu tugiye kubikora. Hanyuma rero nawe ushobora kugira idee, nawe ushobora kugira igitekerezo ukuramo bishobora kugufasha nawe kugira ngo ujye ukora douche yawe byihuse. Niba wajya kugira ubunebwe cyangwa se ukavuga uti sinabishobora, ugashaka ubufasha wenda bw'undi muntu, ariko muri aka kanya nagira ngo mbereke yuko bishoboka ko wakwikorera isuku ya douche utarinze ufasha ubufasha, kuko birashimisha kwikorera isuku. Hanyuma rero ukabona ukuntu bitera ibyishimo, mbese ukabona kuba ahantu hari isuku ari byiza cyane. Hanyuma rero akarusho mu kumara koza toilette yacu, turaza kuyihumuza, dushyira amazi muri cya gitanki cyo hejuru cyo muri toilette, turashyiramo bicarbonate de soude, hanyuma dushyiremo na essential oil ya lavender, hanyuma turashyiramo na niriya brunire ya harpic, mbese biriya byo muri toilette. Kuko ibi ngibi hari umukunzi wacu w'Umubyeyi Magazine yambwiye ko we no kubikoresha ashyira muri tank, ashyiramo iriya brunire miti muri toilette bimufasha kuyekonomiza, kuko ngo iyo yisutsemo usanga igihe yamaragamo tuvuge igihe yamaraga iri mu gacupa, ikoresha iri mu gacupa, n'igihe imara yayisutse mu gitanki cya toilette, yambwiye yuko imara igihe kurusha uko yayikoresha mu icupa. Mbese uko yayikoresha buri uko agiye gukoresha toilette ayikoresha. Yambwiye ati rero ibi ngibi byo bituma wekonomeza buru yawe cyangwa harpic yawe, bigatuma imara igihe kinini kandi toilette yawe ikaguma isa neza. Uko ugiye kumanura amazi ukabona nayo iri kumanukamo. Rero nagira ngo mbibasangize namwe mubigerageze murebe, kuko bifasha toilette guhumura, bifasha toilette guhora n'isuku. Mbese umva, umuntu ukunda isuku, umuntu ukunda kuba ahantu heza, ibi ngibi ntabwo byakagombye kumucika. Hanyuma rero bicarbonate de soude tuyishyiramo kugira ngo toilette yacu isuku ibe nziza kurushaho, mbese bisukure byihuta. Ndetse no muri cya gitanki cy'imbere usanga nta mwanda urimo, usanga nta bintu by'urubobiro birimo. Bicarbonate de soude rero nanone inetraliza uriya mwuka wa toilette, ku buryo ntabwo ushobora gutandukanya toilette ngo uyitandukanye wenda n'icyumba cyangwa se no muri salo. Odeur yo muri toilette aba ari odeur isanzwe imeze neza. By'akarusho rero washyiramo ka essential oil, ubwo mbese umeze nk'umuntu uri muri hoteli. Rero ntitukavuge tuti muri hoteli niho bakora isuku neza, mu mahoteli abantu nyine bagezeyo. Oya, nawe byashoboka aho waba utuye, uko hameze kose, kugira toilette ihumura isa neza birashoboka. Hanyuma rero tudatinze reka dukorane isuku ya toilette na douche, hanyuma
tunakore na isuku ya lavabo naho muka. Thank you.
hanyuma rero mu gukora isuku nkabonye ko haba harimo akavuyo wenda nko kumara icyumweru cyose cyangwa se abenshi dukora isuku kuwa gatandatu cyangwa ku cyumweru usanga aho amavuta yarateretse yaravuyeyo mbese aho yageneye ugasanga amaparfe cyangwa amadeodora nayo yari deprashije bitewe n'ukuntu tubyuka twirukanka twitegura kugira ngo tugende ku kazi hanyuma ugasanga ibintu birimo akajagari brosad ugasanga mbese byivangavanze muri rusange iyi suku rero najya ngo mbereke yuko ubonye umwanya birashoboka ko wapanga ibisokozo ukwabyo ko wapanga amabrosad ukwayo amakorogati amavuta ibintu ukoresha mu maso ibintu ukoresha mbese amavuta ukayashyira ukwayo amaparufu ukwayo gutyo gutyo hanyuma rero ukagira gahunda muri douche yawe nibura bikagufasha icyo cyumweru ugiye gutangira cyangwa iyo minsi iri imbere ugiye gutangira bikagufasha kwitegura neza ikindi kandi gukora isuku bigufasha kujugunya bya bicupa biba byashaje hari ibicupa bishiramo amavuta tugakomeza tukabibika hari ibikarito bivamo wenda amakorogati bivamo utundi tuntu dukoresha mu isuku ugasanga tugakuyemo tugateretse aho ngaho ugasanga ibintu bibaye byinshi kandi bidafite akamaro ni byiza rero gukora isuku ugashyira ibintu ku murongo hanyuma rero nawe biragufasha kujya ku murongo haba mu mitekerereze haba mu byo ukora byose kuko iyo uri kwitegura uhita ufata hafi icyo ukeneye brosada hafi igisokozo hafi amavuta mbese twa tuntu umuntu akenera hanyuma rero bikagufasha nanone na miruwari hari igihe usanga isa nabi bitewe n'ukuntu dukora isuku yacu hari igihe wiborosa ugasanga hari utuntu twa tuntu twa korogati twatarukiye nko mu kirahure nko kuri miruwari ugasanga hagiyemo utuntu nyine ubona tudasa neza ku buryo no kwireba uba ubona utibona neza hanyuma ikindi kintu bigufasha ni uko murabona rero ko ari ibintu byoroshye ni ibintu byoroshye gukora nta minota myinshi bimara upfa kwikorera isuku ntako bisa ufite umwanya rwose ujye ubikora iyi ndizera ko iyi video igutaye akanyabugabo ubaye inspire hanyuma nawe utaha ukazikorera isuku ugashyira utuntu ku murongo hanyuma rero ukabaho uri umuntu ufite gahunda murakoze rero niba ubona iyi video hari mugenzi wawe yagira akamaro ntubyihererane uyimusangize hanyuma ukoreshe yawe ukore like ushyiraho comment hanyuma tugumane k'umubyeyi magazine duhanire kubaho neza ndetse no kugira ejo hazaza hacu heza tuba ahantu hari isuku tuba ahantu hari gahunda mbese twikorera isuku kuko biraruhura birafasha kandi bituma n'umuntu arushaho gutera imbere mu buzima bwa buri munsi murakoze cyane rero nawe utaha bye.